Kwa Filipo barasaba Kantengwa gusubira mu kazi. Ibibazo byakamuvanyeho se mama byarakemutse? Mugeni we arashyize ahishurira Cedric ko yamenye ibye na Jackie. Cedric arabyakira ate? Ni urunana. Nta soni, Cedric? Isoni z'iki se kandi ubu nkoze iki? Uratinyuka uva ku meza utandura ibyo umaze kuriraho? Ninde mukozi ufite hano uri bukwandurira aho waririze? Ubona bimuhangamiye aza abikureho, ndabikoraho se ubundi ngo nshimwe? Kuki udashimwa se, Cedric? Ubundi umubyeyi mubi ku buryo ntashobora gushima umwana wakoze neza? Uri umubyeyi mwiza nyine ku bana wabyaye. Ubu se nanjye mvuge ko uri umubyeyi mwiza nk'ukuntu usigaye untoteza? Ariko ibyo bigize ibiki wa mwana we? Ndaguteza se ngushaka wiki? Ubu se unahereye nkurira kuva ukiri umwana muto, uyu munsi niwo ntekereje ko nkwiye kugutoteza koko, Cedric? Nanjye icyo nicyo nibaza, kuko ukuntu usigaye umfata mbona ntazi icyo nagukoreye pe. Umva Cedric, ntacyo wankoreye pe. Sinkwanga kandi sinigeze ntekereza kukuvangwa n'abandi bana, kuko uri umwana wanjye rwose. Ibibazo dufitanye byose bije aho wigiye ingeso mbi. Ingeso mbi nize se ni izihe, ko intonganya zose ari wowe uzizana? Ese ubundi niba ushaka kunyirukana wazanyirukanye neza, ukareka kubanza kumarabika? Singuharabika, Cedric, ntacyo mpfa nawe rwose pe, sibyo? Ukuri ni uko ibi byose bije aho utangiriye kwiruka mu bagore no kunywa inzoga ugataha wasinze cyangwa ukarara mu gasozi. Kandi Cedric, ibyo uzavuga byose unyurira ngo ndi mukaso cyangwa iki, sinzigera nihanganira ingeso nk'izo, urumva? Mama, mama, wimbeshyera nawe. Njyewe nigeze njya mu bagore nako wigeze ubambonamo? Maze aho ubera umwana mubi, ibintu byose urabihakana. Uragira se ngo nguhe ingero? Nibyo ushaka ra? None se agakosa kamwe nigeze kugwamo nkitwara nabi ku mwarimu niko katuma undakaya bigezaho? Shye, ariko ukeka ko ndigije, Cedric? Hi? Hanyuma se kuvuga abarimu gusa ntuvuge abaganga ra? Ngo abaganga bahe, ko njyewe nta muganga tuziranye? Nako sinjya njya no kwivuza, none ngo abaganga? Areka yeyeye, maze ababeshyi bose badondobekeranya amagambo adasobanutse. Hanyuma se muganga Jackie si chéri wawe ra? Ngo muganga ngo ja ngo nde? Mama, rwaso wabikubwiye ibyo yarakubeshye pe. Ambeshya? Uriya mugore yamaze kukwangiza. Kandi ikibazo wumva ko amafuti mwirirwamo ari paradizo, kandi ari igihe nome wagezemo ni ikuzimu kubi cyane utanakwikuramo hatabaye imbaraga z'inshuti n'abavandimwe. Aho inyuma se kutahakoropye rude? Reba uko hasa. Asyi, aha si wari umaze kunyereka mu kanya nkahakorara? Oya yewe, aho nakwese ntari hepfo mu nguni. Aho naho rwose hanyuze umukoropesho, dore hari ibizenga by'amazi mabi he. Yewe umva, singiye kugwa muri iyi nzu, ahasigaye nawe uze uhakorope, reka. Ngwino ufate abana rero mbikorere ibyo nabyo. Abafata se mbajyane no ku kazi? He? None se ko numva urimo wivumbura nk'aho njye nicaye? Usibye ko n'ubundi ari ikibazo nanjye ntazi uko ndi bubigenze. None se ubu ndajya kubirirwana kuri kiyosike? None se turabigenza gute ko nanjye ntari bubwiriranwe mu ishuri? Icyo nzi cyo kacu kashobotse, ndaza kureba uko tubaho nta mukozi dufite. Cyakora ndumva hari icyo twakora. Iki kise ubwo? Ndumva twapanga uko tuzajya dusiga imirimo imwe n'imwe tuyikoreye, none tugashaka umukozi uzajya udufasha gusigarana abana no kubitaho. Ubwo twajya tubikora gute, Firi? Kandi wibuke ko njye ndi umukozi wa leta, ntabwo ndi rwiyemezamirimo nkawe ushobora kugera ku kazi igihe cyose ushakiye. Ariko njye singomba gukererwa. Nyine wajya uzinduka mu museso ugatekera abana ibyo bari burye n'ibyo bari bunywe, noneho umukozi agasigarana abana akanabitaho. We wiryamiye. Oya, ntabwo nzajya ndyama bude. Nanjye najya nzinduka nkakora amasuku mu nzu no mu bibuti by'inkoko, nkasukura umusarane, nkajya no gushaka utwatsi tw'amatungo. Ubundi si ubwo twaba dusigaje iki, ko numva ko aba ari uguhemba uwo mukozi ay'ubusa? Umukozi utatetse, umukozi utakoropye, umukozi utitaye ku matungo, hariya ubwo akazi ke kaba ari akahe? Urumva se byose twaba twabikoze? Kumesa, kuhagira abana, kubagaburira no kugira gute? Aha abana bagira akazi kenshi, Budesiya. Aha mbona uri inshuti magara na Kantengwa rero, uze kumuhamagara umubwire agaruke yirire, ndumva nta kindi. Ngo niba ari uko bimeze rwose reka tumwihorere, tuzakomeze tubyikorere, ariko umpe amahoro. Ese ubwo urakajwe n'iki, Firi? Eh? Kuko mvuze ngo we murumvikana kurusha jye? Ngaho niba bikubabaje mbabarira, ariko umuhamagare umubwire agaruke mu kazi. Ibiki? se kandi? Urabona kuko ibi byotsi bya moto yawe umvundereje mu maso. Ese ni ibyotsi uvuga? Ihangane, sinibukaga ko undi inyuma. Ariko se ubundi wowe kuki wagiye rwose guhagarara aho ngaho inyuma kandi uzi ko moto yanjye isohora ibyotsi byinshi? Ihangane rero. Yego, ndabizi ko isanzwe isohora ibyotsi byinshi, ariko uyu munsi rwose byakabije, wagira ngo ni ikiyorero cy'amakara rwose n'atarafatwa neza. Ishobora kuba yapfuye rwose, ndaza kureba ko nyikoresha. Ariko se Kandi arongeye. urumva ko n'ijwi ryahindutse di, irimo irasakuza cyane rwose. Ubanza rwose ari kuyishwanyaguza bushyashya, kuko no mu kanya itarapfa wumva itagendaga. Naho moto yanjye iragerageza rwose Sitefa. Moto nirirwaho ikirirwa yikoreye Kankonzi, Obama na Kireri namwe nkabatwaraho, urumva kunanirwa rwose kwayo kudafite ishingiro? Nta shingiro mbonyeho. Inanirwa se ni umuntu ngo irashaka kubanza kuruhuka? Ahubwo amahirwe yawe namwe. Amahirwe yanjye namwe ayahise kuba nayikoresha asa ntwara abagenzi ngo ihite inanirwa? Ni uko witwarira mu muhanda w'icyaro, ugira ngo mu mujyi ibi byose isohora n'ukuntu ihinda nk'iyahiye ntibari kubigucira amafaranga? Cyakora koko byo mu mujyi sinabacika, numvise barahagurukiye ibintu byose rwose byangiza ibidukikije. Ubundi se busho, ku iki kimoto cyawe gishaje cyane wazakigurishije aho kugira ngo kijye kiguteza ibibazo bya buri kanya? Impossible mathématique Gitefa. Ngo iki? Igihe ngo ngurishe moto yanjye koko? Ubu se kuba uyitunze kumariye iki busho? Imariye iki? Iyi si irangamuntu yanjye muri Nyarurembo. Ha! Uzabaze abaturage bose bino bapfa kuba bumvise moto rwose yinda, niyo naba ndi mu birometero bingahe, bahita bavuga bati: "Uwo ni Enjeniyeri Bushombe Yohani Mariya Veni Viziyo Veni Veni, umuhanzi w'icyamamare Papa Kirere na Obama." Ibyo si ubwo bikungura iki? Amfasha bikampesha ishema nyine ryo kuba ari igihe utunze moto njyenyine hano i Nyarurembo. Gumana amashema yawe. Reka ndebe uko nagera kuri muganga Jacques, yenda namukuraho agacupa da, ndumva icyaka kimbaga amagara. Hanyuma se aho twari tugiye mu kazi ubwo urabisubitse Sitefa? None se kubona moto yayidojeje mu nzira tukaba twakererewe, ndirerwa nanyweye agacupa kane, narumvishe ngo muganga Jacques ni kirarika. Ngo iki? Utabeshye se Sitefa? Abagabo bino batangiye kumwinjirira se, basigaye bakura ayayo kunywa? Uwo muntu watinyutse umuganga akazi n'indera. Wavuze ko abagabo twabaye ibibwa, abana aribo basigaye ari abagabo. Reka. Uzi ko ngo kariya gahungu ka Muhire, kariya ka Cedric se? Cedric, ngo niko kamwisuma. Ariko Sitefa, kuko mwagiye mureka gusebanya koko? Kariya gahinja kariya kejo ubundi koko ubwo kahurira he na muganga koko? Ariko uriya muganga ubona adakuze? Arakuze nubwo yatinze gushaka rwose. Uriya mwana koko urabona yamwiga? Nyamakuru. Ibyo bintu byo gusebanya rwose. Nyamara amakuru ahari ngo niko bimeze da. Ngo kariya gahungu rwose karikiri, karya icyo gashaka, kakanywa icyo gashaka. Ngwiki? Ariko kariya gasore kazaba urwembe pe, ngenda kemera rwose. Ariko nimunyumvira abahungu, nimunyumvira ngo imbaga zirabona abana koko. Impaka zibona abana rwose. Ubu se uriya muganga ajya kurira ruhinja abagabo nyabagabo rwose atatubona? Simbizi nanjye. Ubwo se uramukuramo agafaranga gute Sitefa? Uzi uko mbigenza se? Ndamubwira ko ibye byose mbizi. Noneho musaba inzoga, mubwire ko natayima mumenera amabanga ye yose. Nawe rekasha. None se nta nubwo wicara kante? Ubu ndicara ko ndihuta papaganza, mama ambwiye ko mushaka ngo mumembe nyine mitanze nihuta nabanje no gukarabya bugingo. Ngo tuguhembe? Ii. None se mama wakubwiye ko twamubwiye ngo uze tuguhembe? Ntabwo ambwiye icyo munshakira, ariko ambwiye ko munshaka cyane. None se ninde waguye ko tuguhamagaye ngo tuguhembe? Ntese ubwo ikindi mwamunshakiye atari icyo kumuha amafaranga yanjye mwansigayemo y'amezi 3, ubwo cyaba ari igiki? Turashaka ko ugaruka ku kazi. Nibyo se koko cyangwa ni ukunyumva? Nibyo rwose Kante, turashaka ko ugaruka mu kazi ukadufasha nk'uko wadufashaga, ariko n'amafaranga yawe ntugire ikibazo tuzayaguha. Mama Ganza, ntabwo byashoboka rwose, nasezeye nsezeye pe, kuko akazi munkoresha hano rwose narebye nabonye ndebye nabi rwose kazanurutse umugongo. Humura, natwe twarabonye ko ukora ibintu byinshi Kante, hari ukuntu rwose twabigenje ku buryo utazongera kuvunika nka mbere. Oya Papa Ganza, akazi kanyu rwose narakazinuzwe, sinakagarukamo pe, mva pe. Naje ahangaha numva mfite imbaraga n'ubushake bwo gukora akazi, kakiyongera ntimubibone, nkagerageza kugakora uko nshoboye kose, ariko igihembo kikaba kumbwira nabi, kuntuka no kunyura ngo ni umunebwe n'andi magambo mabi. Nyine ibyo byose byaterwaga no kudasobanukirwa ko akazi ukora ari kenshi cyane kandi. Ubu twamaze kubikemura, humura, ntuzongera guhura n'akazi kenshi kuko ibyinshi tuzajya tugenda tubyikoreye. Bude, ndabona atarabyumva neza. Musobanura uko twabiteguye, yumve niba hari ikivunanye kirimo. Umva Kante. Karame. Twumvikanye ko nzajya njya ku kazi mpishije ibiryo by'abana, igikoma cyabo ndetse n'amata yo kubaha. Noneho nanjye nzajya ngenda maze gukoropa inzu, natunganyije ibibuti by'inkoko, nasukuye umusarane ndetse nashatse n'ubwatsi bw'amatungo. Mu yandi magambo, ni nk'aho akazi kawe ari ukurera abana gusa, si byo? Kurera abana gusa? Hii, urumva se atari ukubitaho gusa? Hari ikindi gikomeye Kante? Ahubwo tubwire niba wumva nta kibazo, uhita ukomeza imirimo yawe kuko dukeneye umukozi cyane. Harya si wowe Tadeyo? Hoya, ingende Stefano. Cyakora Tadeyo ni inshuti yanjye da. Koko Tadeyo ni uwo mugendana. Nigeze kubabona mwubaka ku kigo nderabuzima, ariko sinjya amenya kubatandukanya neza. Ese? None se ko uje hano iwanjye ku mugoroba, mfashe iki? Hari amakuru nari nkuzaniye. Amakuru? Amakuru si ubwo ameze ate? Ni amakuru akomeye kandi y'ingenzi, gusa nyine birumvikana ko agurishwa. Ye, amakuru agurishwa si ubwo ni makuru ikira? Gusa urayagurisha angahe? Ugira ngo se ngenda ahenda? Niyo wangura amacupa nk'abiri cyangwa atatu y'inzoga, yaba ahagije pe. Ngaho mbwira koko niba ashyushye ayo macupa ndayagura. Izo nzoga nazigura. Nuko rwose. Cyakora ndumva ayo makuru anteye amatsiko pe. Erega ayo makuru arakomeye kandi ni ingenzi ku buzima bwawe. Ntabwo rero nayakubwira nyine utarangurira iyo nzoga. Akira ibi 2000, ayo makuru yampe numve niba ari ingenzi koko, hanyuma inzoga urayigurira. Ntiwumva se? Ubu rero radiyo yiguriye amabuye, nayo igiye kuguha amakuru nyine. Ngaho se mbwira nyine cyangwa uyansubize. Amakuru mfite rero ni uko ngo usigaye ucuditse na kariya kana ka Muhire Cedric. Ubwo rero nutama andi mafaranga aguze inzoga nyine zihagije kandi zipfundikiye, ndagenda mbikwirakwiza Nyarurembo yose ku buryo Mugeni nawe bizamugeraho. Mpereza amafaranga yanjye wagisaza we kitagira ikinyabupfura. Amafaranga se ko ari ayo warumpaye se urayanyambuye se? Amafaranga yawe urayanyambuye se wagisaza we? Mbare kabiri wamviriye mu rugo. Sinjya nkorana n'injajwa z'abasaza b'abasinzi basaze. Ni ukuvuze? Reka nze noneho mbikoremo itangazo rwose bigere no ku nzego z'ubuyobozi. Ubuyobozi se wowe uzi imikorere y'ubuyobozi bwacu wagisaza we? Uzi ko ibyo urimo ariko ukora ari ugusebanya kandi ko ari icyaha gihanirwa n'amategeko? Rahira ko nkureze utafungwa imyaka 15 mu buroko. Ngo nsubira mu nyir'urumuga? Kangare ku gasozi w'impamagara wagisaza we kikimara. Reka mpamagare polisi zigufate maze ugaragaze ibimenyetso by'ibyo urimo unshinja, nubibura bagufunge. Muga nako Jacques, mbabarira rwose wihamagara polisi rwose batansubiza muri gereza noneho nagwamo. Reka yari amaco yo kwibonera agacupa rwose, ariko mbabara rwose mpise mbihisha mu nda rwose burundu, ndaceceka rwose ku buryo nta naho bizongera, ntawe uzabyumva rwose. Umushinga wa Stefano ubanza umupfubanye. Jack se wagiye gukora iki nyuma yo kumenya aya makuru? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha.